Mwaramutse. Ako se Heineken aratubaza iki noneho? Heineken na bene wanyu akagabo. Je ntabwo ndi Heineken. Sikadesi wewe arenda kubwira ngo agiye he? Ntabwo uzi ko agiye kureba video rya Heineken hano hepfo. Bibaye ibirori bikize. Umva rata bro, twigendere se. Karyatoka. Mwese abasaza mwaje nk'abitwarira. Turakwiyamye. Uragakoresha ivide rya Heineken mu kabuno kawe. Niba utari buntware, mugenzi wawe arantwara. Ninde wakubwiye ko ntwara ibigoryi bikoresha ivide rya Heineken mu kabuno wa mbesiro? Ariko kajya. Kuva volontaire mushenzi nziba. Ako biratangira. Mbere na mbere wanzi baho. Reka mbwira. Akundi karya simba, reka mbanze nkubaze. Mbere na mbere nta kindi kintu waza atari umunwa wawe uzanye hano. Ahubwo se mbere na mbere we nta kindi kintu wabanza kuvuga atari ukuzibisha umuntu? Nuko mbanzi ko nta bintu bizima ugiye kuvuga. Nawe njye nuko mba nzi neza kuri ikigoryi. Hanyuma niba ndi ikigoryi, sindi ikigoryi nawe. Kuko amafaranga nkorera we nta nubwo wayakorera. Niyo warinda ukora umwaka wose ntayo wabona. Niyo narinda nkora umwaka wose, ninde wakubwiye ko njye nabuze amafaranga? Iyo tuvuye hano dutaye senkani sinshobora kuyabura. Uyu munsi bivuze ngo ndi mu kazi. Reka ye. Akaraga inyuma uzi kwa mbesira akazi se ninde utakarimo? Okay, sawa. Dore nguri umukiriya wa mbere araje. Uriya ni uwanjye. Banyonse muri mu kazi. Urabona turamamera twanitse ku zuba. Umva kajya siwe mbajije. Nanjye si we nshubije. Akinkimbe sire ifata ikidumutsa ikishyira imbere nk'umusuzi nuka wajya wumva neza ukumva umuntu ko wabajije kureka kwiyandika nk'amamera. Ariko nk'iki kigoryi kimeze nk'amabyi yo mu itumba imvura igwamo ikayatambaza hose, kijya kireka kuza kidumbukiza mu bantu dutwara, wowe ushobora no kuba utajya uba urimo. Ariko mana nyagasani, ingegera nk'izi ngizi nizo zijya mu kazi zikabura amafaranga bitewe n'umwuga zifite. Ariko mana nyagasani, ibintu by'ibigabo nk'ibi ngibi bidafite ubwenge by'ibihore z'ahantu hari abantu dushaka abagenzi hakabura n'umuntu n'umwe ugitwara kubera ubugoryi gifite. None nkawe ko wowe ufite ubugoryi bwinshi cyane, nkawe urumva wazana ubugoryi nk'ubu n'ubwa mu kazi kumva kuri wowe n'abagenzi. Ninde wakubwiye ko nshaka umugenzi wawe wowe? None niba udashaka mugenzi uhagaze ahangaha umwana. Ninde wakubwiye ko ari wowe negereje? Ntabwo ari njyewe utegereje, utegereje undi mugenzi utwara. Utari wowe w'ikigoryi iri. Nanjye ntabwo natega ingegera nkawe ufite agatwe gasongosoye nk'icumu ry'umuhigi, ntabwo nagutega. Nubwo nagutega ntabwo mfite ubwoba kuri bungushe. Reka Nanjye ye. ntabwo natwara uruntu nkawe rumeze nk'ikigurube cy'ishyamba bita isatura gifashwe n'abahigi bashoranye n'imbwa. Umva nyakujya aka kabuno k'ifuku, ntabwo ugenda n'ikiguru cy'ishyamba. Umva nyakurya akabuno k'agasamuzuri kakagusurira mu kanwa, ntabwo natwara ikintu cy'ikimara nkawe. Ariko nyakurisha ubwatsi bwo muri Kongo bwose ukabumara. Ubu ngubu byose uje gushinga akabuno kawe ahangaha uje uzanywa no kuno. Ariko nyakurya ibivi byanje byose bivuye mu kirunga kiri kuruka, uza uje gutesha abantu umutwe. Urakagira ibirutsi by'ikirunga byose ukabimara bijya ku muriro. Ukanywa gaze yose iva muri Amerika yose ikagaburira ibihugu byose, ukayinywa ukayimara ikagucuranga. Uragatwitirwa mu muriro kwa Satani wose ukagutwika ukagukongora. Urumva uragakoresha ivide rya Heineken mu kabuno kawe. Umva bro, atanitwariye. Uyu munsi ntabwo ndi mu kazi kuko uyu munsi ntabwo nafite yo gufata ivide rya Heineken mu ntoki zanjye. Okay, basi kuva hano ku Kinamba ujya Nyabugogo nangahe? Ni 20,000. Ngo 20? Ndisa 20 ndi gukosha ikigoma cyo kuzazanamo umwana wanjye nabyaye, ndi kugura inka, ndi gukora iki? Impamvu turi kuguca amafaranga yose nuko tudashaka kugutwara. Okay, niba utari buntware mugenzi wawe arantwara. Ninde wakubwiye ko ntwara ibigoryi bikoresha ivide rya Heineken mu kabuno wa mbesiro? Ndi kwitekerezaho mwana, ndi bize. Ariko kajya. Kuva volontaire mushenzi nziba. I don't want peace. I want problems always. God have mercy. Mwaramutse. Ako se Heineken aratubaza iki noneho? Heineken na bene wanyu akagabo. Je ntabwo ndi Heineken. Bakwi. Nakubaje, nagiye kukubaza ngo uri kujyayo tugutware. Je hano hepfo nanga. Hepfo se ugeze wavuga izina wacyo nazi? Havugisha induru ibirenge, njye hano hepfo nyine. Nuhangeza ndakubwira ko ariho ngiye. Sikadesi wewe arenda kubwira ngo agiye he? Ntabwo uzi ko agiye kureba ivide rya Heineken hano hepfo. Bibaye ibirori bikize. Ntamenyera akagabo. N'ibisake zakubitse mu maguru janga kumbwejagura. Wambona. Yari kumenya kuki ubundi kifata kakamenyera umuntu wamushanze urongera kumenyera umukiriya wanjye turarwana. Ninde akubwiye ko se wowe uri mu ntwaro? Mbese ntabwo ngiye kugutwara. Atwara imbeba mu menyo. Njye naje gutega, ariko si wowe untwara. Ikintu cya mbere, ndagutwara, ariko niba ugiye kureba ivide rya Heineken, simutwara. Wakagawe bisa nkaho ukumbuye kurira. Nakubwiye ngo Heineken na bene wanyu, ntwara ungabanyeho ubwo bwangu. Wamutwara ukamugabanya ahubwo. Wanzibaho, wakigoryi we. Ubundi se niba akazi ko gutwara abantu karabananiye, mubyuka mushinze hano ku muhanda, mushingaje mukorera? Ntabwo tuba dushingaje, tuba duhagaze aha ngaha, ariko ntabwo tuba tugiye gutwara ama Heineken. Ivide rya Heineken, ndi kukurangata mbona icupa rya Heineken imbere yanjye. Urimo satani. Kabona ari iryo jisho ribyimbye cyane nk'iry'igiseri, niryo uvuga ngo rirakanura. Ako biratangiye. Mwiyame muvandi. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze. Ubundi nakwicara ku igare ryawe narigenda mpagaze, simbizi. Icyo mva nuko nkwishyura, ibi ntabwo bikureba. Ntabwo tugutwara. Hanyuma ninde wakubwiye ko nawe bumutware? Ninde wakubwiye ko ari wowe mvuze ko utari bumutware? Hanyuma se ninde wakubwiye ko ari we nshubije? Ngaho nzibaho rero. Aho bigeze none ndanigendeye, ndijyanye, ariko n'undi munsi ntimuzongera kubyuka na rimwe n'umunsi umwe mutonze umurongo nk'inkozi zizamuka mu mwobo, muza kubangamira abantu. Allah. Urabona atari satani. Imwe mbi, ariko kajya bro, mbabarira nkwiyame inshuro eshatu. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwira. Akurya. Nakubwiye ngo nkwiyame. Akora nyamajyora muri. Ziba. Bakiriya beza, muze mbatware. Noneho njye meze neza, ndafunze sire, meze neza, nduzuye. Abakiriya bandi. Bakiriya beza, muze mbatware. Yitwarire, mwana wanjye. Jya ku igare twigenderera, ndakwiyama. Reka mbwire. Umva rata bro, twigendere se. Karyatoka. Ariko se nkubaze, wowe wageze hano kare, biratangiye, ntabwo yaje ku kazi? Uretse gatoya araje. Araje se ko ndeba ari gutinda? Njye nahagaze na ruge ahantu yagiye ni kure. Ariko se urarinda uruha urushwa n'iki? Kandi nanjye ndi umunyonzi, wagiye ku igare tukagenda nkakujya ko nkugezeyo ku mahoro. Usa nawe uri umunyonzi. Njyewe ndi umunyonzi cyane. Uri mu kazi se? Ndi mu kazi. Komeza ukabemo. Ariko se nkawe ko ndeba ushaka kuri kutugongesha, ubu uzi gutwara igare? Ngiye gutwara igare, ndabizi neza cyane, ndagutwara nkugezeho ku mahoro. Nari bigenda, utware mushiki wawe. Ehe, biratangiye, wanjye araje, ni njyewe agiye kubanza gutwara, abandi mwese mugiye kuguma ahangaha. Agiye kubanza ntware mwebwe, arabatwara nyuma. God have mercy upon us. Biratangiye kugera Nyabugogo nangana. 3500. Satani. Bitatuma ako se sister, waje nkagutwarira senyisi. Ninde wakubwiye ko nabuze bitatu? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Mwese abasaza mwaje nkabitwarira. Turakwiyamye.